buryo umugabo witunze niwe mugabo. Njyewe rero nta muntu n'umwe untunze. Hari umuntu uzumpemba. Ubwo umuntu ukigendera ku mabya utunzwe n'amabya y'umugabo mugenzi we. Nyamuneka gerageza kwigengesera. Uretse gatoya. Niba umuntu yihinduka yagwa amuhaye uburiri, urumva akanabinyereka nanjye wamuvanye. Sikayitu yanyitumye ku mashyi, urumva. Wo kuvuga ibi. Gatoya. Sikayitu yanyitumye ku mashyi mugo iri kumugaruka. Ndi kubyumva. Ariko nawe. Kwavuga ko yaretse ibiyobyabwenge. Banza wumve nyine kera ndi kubikubwira. Yego. Sikayitu baragiye bamunywesha mugo, urumva. Mugo nyimukuraho. Anyituma ku mashyi anyaho. Ndamurwaza, urumva. Noga mabyi mu biganza byanjye. Mana we. Ndamurema mujyana ahantu muhuza n'abasani, muhuza n'abandi, muhuza n'aba Jay Polly, muhuza n'aba Mico, muhuza buri muhanzi wese wo mu Rwanda. Sikati yakandagiyeho gutya. Ninjye wamumugejejeho. Yago yarishije abajama imbere ya kamera, urumva. Abaha amafaranga bakorera surprise, ni gute mutamutinye. Ibyamamare abaraperi babandi bafa yamana kaza ngo my friend ngo urumva ngo ngiye ntakunda rindi kitirive urumva cyagenda gute urumva akamukubita miliyoni zingahe ni gute mutamutinya mugiye n'umuntu akibasanga kuronomo urumva aje mu kiganiro muri kunywa juice y'amatunda umuntu akava yazanye umweru hano nawo muhano nta kintu mwamuhaye kubera ko muri iki muri inturi Jihadu muzi wiki. Icyo muzi wo ntago nshaka kukivuga. Zibamwe nashaka kukivuga soko mutinya. Nuko mfite umwanya muto yangiye mu kazi. Buriyane w'umuzi wiki. Bose mbaza ari mayibobo. Buriyane ni mayibobo. Jihadu ni mayibobo, ndi mayibobo, nawe uri mayibobo kuba ubasha kuzi wange ukaza kunkoresha ikiganiro. Yes, reka nangire mbasuza nzi mbifurize gukomeza kuvuga neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo turakunda cyane kandi dukunda ku manteri mutugezaho zitandukanye aho natwe babwira ngo mukomeze mujye mubana natwe ndetse natwe tube turi kumwe namwe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi nitwe muhire Jason njye mukomeje kujya mubana n'imigano bitandukanye tubageza hano kuri Maisha Entertainment aho uyu munsi twasuye Kamaro iwe mu rugo twahe tumaze iminsi tutabonana Kamaro umeze neza na byo birakureba bana iki kwa tugusuye mu rugo nabyo ni ikibazo ngameze neza ngameze neza wakoze kutwakira we mu rugo wakoze mwamfuramo ndabona usa nkaho utishimye Kamaro hari ukuntu abantu benshi batuguze rwaga rwinshi buriye ntubwa mbere baburunweye oh mero rwaga kera cyane kabisa ariko hari urugo mu vie wanjye yanyoherereje ngaho urumva amaho n'umugore wanjye ngira ngo nibwo ronkozemo yego Oya nta mugabo se nundi kubyane yo bavuga ngo urya ngo ingo inzoga n'usinde ngo ntago ubutango ngo nako ubutagize wasuze ubundi bacumaga ne ngo wasuzagerwa no kunutsa ususe nunutse ntago wasuze ntago wasuze Kamaro njano kugira ngo tuganire ku bintu bitandukanye cyangwa se njano kugira ngo tuganire ku nsanganyamatsiko zitandukanye aho tuza kwibanda cyane kuri showbiz ndetse no kubiba biri kuvugwa kuri uyu muhanda Kamaro rumwe mu bantu Njye mpamya neza ko batari gito muri showbiz cyangwa se batari abana muri showbiz ufite byinshi uzi ndetse ufite byinshi ububitse ku mbere z'umutima shaka kugira ngo dutangire kuri saga zimaze hano iminsi mike hano mu Rwanda aho turaza kuvuga ku bantu barimo Skyto nk'inshuti yawe tuze kujya kuwitwa Yago nk'umuntu uzi cyangwa se nk'umuntu wabonye yinjira muri showbiz ndetse tujya kuri witwa muri ndaba ariko kugira ngo tuza kwishyize mu magambo shaka kujya utangire kubitwa ngo ni Skyto inshuti yawe urabanza utubwire Skyto umuzi gute yinjiye muri showbiz gute nk'umuntu umuze Skyto ni umuntu urumva wahanutse
wahanutse ku gasongero yikubita muri showbiz hagati mu kiboga yivuze guhagaze nyiri showbiz umubaje ngo showbiz bisobanuye iki ntabwo abasha no gusobanura iryo jambe icyari iryari ryo kamara umenye nuze gusuzugura umuntu ra n'umugabo wubatse kuba ari umugabo wubatse yubatse ni wubatse showbiz oya yubatse urugo yubatse urugo nyine ariko showbiz n'urugo biratandukanye kuba yubatse urugo afite kataza akora afite ukuntu acunga urugo rwe afite ukuntu arugarida afite n'ukuntu arwinjiriza akanarutunga ariko bitandukanye na showbiz showbiz rero ni showbiz iri unlimited ntago ari ikintu gifite umupaka yego rero ntago wambwira ngo mu bantu bavuga showbiz ngo bazi showbiz ngo basketu barimo kamara iryo si ishyari ishyari ry'iki niba umuntu ushaka gukora muzanye muri showbiz kano kanya ukaba utangiye kujya usanga uvuga amagambo asa nkaho amuvuga nabi cyangwa se amuca oya no namuzanye muri showbiz ariko ntago agomba gukumenyera abantu buriya muri showbiz ntago bivuze kumenyerana tangiye kumenyerana n'abantu bakuru urumva ntago aba ari byiza niba wamenyereye umuyoboke ejo ukamenyera runaka ukamenyera badirama ejo ukamenyera runaka ejo bundi ukamenyera ba de benjamin ukamenyera bande ntago ngewe numva ko showbiz ariyo ngiye kumenyerana biriya kumenyerana ubundi bavuga ngo kamenyero yenze nyina biriya ntago ari sawa ubwo akumenyereye se nk'aho umuntu wamuzanyemo nanjye ubwanjye atangiye kumenyera byagenze bite se mwapfuye iki kandi atangiye kumenyera urumva kiriya cyana gitangiye kumenyera mugani wa yago nge ntago ngiye nk'undi umuntu umenyera ufite abana babiri utangiye kumwita icyana kuko none se sinkiruta ese wamwubahuka muri ubwo buryo koko kama ari showbiz ndayikirusha ari imihanda ndayikirusha urumva kakamaro reka gukomeza gupfobya umuntu muri ubwo buryo oya ni icyana skate ariko skate none se ndabeshya se ni icyana kuri ngewe padoboye papa skate ariko mana mva nkubwiza ukuri isko urumva isko agufata nk'icyana wowe uri kubyumva umuntu ukuruta wese akwisa icyana wababara ese wabyara umuhungu ungana na skate wowe ngewe se ntago ndi se kuko ntago iri DNA yanjye ariko uriya ntago ndi papa we mu bundi buryo ndi papa we muri entertainment uhera uvuga yuko yakubahutse uhera uvuga yuko yakubahutse mu buhe buryo ndetse nawe uhera umwita icyana niyo kintu cyambabaje oya nuko yago yabivuze nibyo yago yavuze navuze ngo ibyo yago yavuze nyine ngo sketu ni icyana bari kugaragaza ko ari icyana ejo bundi mu kiganiro yago yakoze yaje kugaruka kwitwa sketu avuga ati iki cyana nk'uko uri kubivuga mu magambo yawe ati nagihaye ubuzima cyangwa se naragifashije muri byinshi ndetse aza kugaruka kuvuga yuko yanamuguriye ibikoresho byo mu nzu nubwo atigeze abivuga amazina ariko nyuma tuza kumenya yuko hari ibikoresho yamuguriye kuko byibanze yamuguriye igitanda amugurira garderobe amugurira na n'intebe ibyo bintu wabihamye urabizi neza hano ngiye mbizi ubwo se uri kubindusha wowe sikaye takiba mu budurira ngiye ntabwo mbizi ku isi ya cyenda ako mwana nkubwo ngubwo none skate we kagaruka avuga yuko yago nta kintu kimwe yamufashije ndetse ko atagoma no kumwubaha cyane cyane ko nayo ngo ari icyana kuri we ubundi yajya avuga ngo ajya avuga gutera utazi yava ntamenya niyajya bivuga ngo yaratannye rero urumva ari twiga muri primaire hari igitabo twajyaga dusoma cy'umutindi nyakujya wabaga mu ngunguru wabaga mu gice cy'ingunguru haza gutambuka umuntu amugirira neza amuha amafaranga yego hanyuma uwo muntu aza kugaruka mu mutindi nyakujya yabyutse mu gice cy'ingunguru asanga hari amafaranga arambitse hafi y'umutwe we ariko yahashyize aza kugaruka urumva umutindi nyakujya yaramaze guhindura ka ubuzima bwe bwarahindutse yarabonye n'inzu n'iki urumva yaratarubaka gutambuka ari aho ngaho aramubwira ngo sinzi akantu yamubajije nyine ko ntabwo yari amuzi umutindi nyakujya ahita amukorera muri 90 afata 90 arahita uruna igeza mu ry'irindwi amukuri amubwira ati nyine ahantu nziranye nawe yarangiye asubiye mu gice cy'ingunguru
rero tazi yava ntanamenya niyaje ariko umuntu ahora ari ahantu hamwe bitewe nuko atekereza nabi nge rero ntago mura ntahantu hamwe no skaita gira gutya abazanye content cyangwa sazanye ikitwa ngo ni icara wige muri show bize ndetse za kumuzamura izina abandi bicara ku mutwe wawe baravuga ati ibi bintu byakaye kuba bikora uwitwa Kamaro ariko Kamaro yabuze ubwenge ndetse Kamaro yabuze n'icyo akora ari kagerirwa mu tubari inkweri inzoga wabyakiriye gute wahindukiza kamera ukereka abantu hani wanje niba narabuze cyo ngo wabuze icyo ukora nugira ngo yuba nabuze cyo nkora ngo rabonoma nkareba mfite smart tv Kamaro ngo nabwe yagira ngo ninzererezi naho ereka abantu inzererezi hani tuye urumva ibyo bintu kugiti cyawe iyo wumvisha uwitwa kongo ni cyana kuri wowe kwa kuri kwa mwise babivuga cyangwa se narabuze cyo nkora bereka zino nzugi umuntu wabuze cyo akora mu nzu ifite inzugi zisa gutya zisize verine nta kibazo niba narabuze cyo nkora simbereka momo reka ndebe ko hano mu rugo wanjye in case nabara amafaranga yo kurya aya mafaranga agomba kugaragara skaite jonde yasinya mu nyange ndetse habwe amafaranga menshi umwanya wo kubihamya kamaro yabuze cyo kuva kuwa mbere kugeza ku cumweru kandi niba narabuze cyo nkora ako nako niko gakesi kawe buretse gatoye ari amafaranga in case ayo yo kurya buretse gato stock nayo ibihari yego niba ashobora gukora mu kantu ko munzi wanje ukavana amaye amafaranga ukavana amaye amafaranga ni ngoma ngo nyabarese ntago ari ngombwa yego Mama yanje ntayikozeho. Yego. Nkaba mba mu nzu yanje nishyura, nicaye mu ntebe zanje. Urumva nkaba nishyura wifi yanje. Urumva? Yego. Nabuze icyo nkora. Skaita arankorera kamemba. Arankorera kamemba, anungira umuryango. Urumva? Yego. Nabuze icyo nkora. Ni ryaro nzi ndafite akazi. Ntago mbizi. Icara wige ya Skaitu. Kwara akazi kiwe yipanze nk'umuhungu y'imihanda ubikompara gute n'ubuzima bwa Kamaro n'uburyo ya plan in the life yiwe ahubwo n'umwe mwabuze icyo mukora none se ko asiga avuga yuko ibyo ngo ugomba kwibera mu kabari no wakibera kuri YouTube ngo nimutunze nakandi kazagira YouTube se ni na za B1G ngo niwe ngo uyu munsi ngo zigomba kurengera ngo boss wabo ngo niwe ugomba kumuheza amafaranga Je vais dire que je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis amabya ni ikinyarwanda ubyita amabyariro bamfuraho na amabyariro urumva umuntu gitunzwe n'iki niba hari umuntu gifite umuntu ufite amabyariro na wafite amabyariro nkaye akaba ari wati naho konte gusa urumva ngewe nta muntu ufite amabyariro rero ntunzi ukubyumva aho ufite amabyariro yawe ahubwo amabyariro yanjye atekereza uburyo ki agomba kwitunga kwibyarira amabyariro yawe niwe agena uburyo ugomba kuba yene boss wanje ajye muri commentaire muri boss wanyu ntunze muri mwebwe umemba ku kwezi ninde ubwo wabona ari kijama rujama rujama ni boss ku giti cye service ankorera ni nkiyo nanjye mukorera abo nkorera bose muri host ba service ni service contre service ntago rero ngewe nate na konte ku muntu ngo ngende nirata umuntu ufite amabyariro kandi nanye ufite amabyariro yanjye sibyo ntago ngiye waza kumbwira ibyo bintu wowe uravuga ngo ngera busi cyo nkora wabonye wanjye ari habiso ya nahabonye ni heza cyane kandi waduhaye nikaze twishimye urabona kuno inzu yawe yaka wabuze cyo kunywa si wanjye oya nago cyabuze ngo ntacyo nkora singukoreye surprise nkajya haramuki umuntu uze mu kabari ni kesi mu gihe nyine bibaye ngombwa kuyakoramo singweretse momo sibyo singweretse kuri account yanjye muri beka ese wamfura we ubwo ntacyo nkora yego
Ese koko? Ntacyo nkora. Ese koko? Niba ubu ni wowe ufite akazi keza kundusha. Oya buri wese agira akazi ke n'amabyariro. Abantu bavuga ibyo bintu muri comment. Sky tu n'ufite akazi keza kundusha. Yego. Ariko ngo afite kontara nyinshi. Kontara nanjye nazifite kuko nyinshi n'injyu zimujyana. Umunsi niba yicaye mu nyange, ejo akaba yicaye kuri CD, ejo ko nabonye na wabagahe nayo yatangiye gukora ire kuri miriro. No Sky tu yicaye mu nyange nyine yicaye muri Nyabisindu. Ishyamba ryanjye kumbona riraza kuba ikibazo gikomeye. Ishyamba ryihe? Kamara niba ushaka gufata umuntu twa muri petit frère wawe watangiranye nawe Nyabugogo. Uretse gato unsanze muri nyonga nago natangiranye nawe. Mhm. Nawe ubwa uri kumbaza ibyo bibazo urabizi ko ari umukozi wanjye kuri nuze kuri kumuhanzi TV. Nako kumuhanzi website. Umuhanzi.com. Wari umukozi wanjye we na Yakubu. Mwese mbambazi urumva? Ndababonye uri vihe urumva? Yego. Ndabesha. Ndabonye Olivier ari boss wacu. Yari boss wacu se. None gutangiye kwivuga ibintu kandi nanje mari. No wagize igitekerezo cya website. No wayishinze. Uretse kuzana nawe. Usibye kuzana ibitekerezo se wa hari ikintu wazanye. Nawe yazanye ama computer acurizaga ama computer. Yarafite inyungu ziyo zo kwiposta. Urumva? Yego. Hanyumvira sha. Urumva? Nawe ubwawe urabizi. Ngo nkora iki? Ariko ngira ndabizi kuri umuhost. No, niba ndu umuhosta kuri kubivuga cha ku ruhande. Oheraganye ni kugendera ku makuru y'abantu. None se gukore ushaka nkora iki? Njaka ko uyu munsi Niba sikayita uko ko waramwubatse cyangwa se warashimangiye ubuzima bwe. Yego. Ukomeza kumudefanda. Ariko birababaje niba uyu munsi ariwe murimo gukenye, murimo gucyocyorana. Nta defande ndyarye. Niba umuntu yihinduka yago wamuhaye uburiri, urumva? Akanabinyereka nanjye wamuvanye skate yanyitumye kumashyi urumva wo kujufuka ibi gatoya skate yanyitumye kumashyi mugo iri kumugaruka ndikubyumva ariko nawe kwavuga ko yaretse ibyo bya bwenge banza bava nyine kera ndikubikubwira yego skate baraje bamunwesha mugo urumva mugo nyimukuraho anyituma kumashyi anyaho ndamurwaza urumva noga mabyi mu biganza byanjye mana we ndamurema mujyana ahantu muhuza n'abasani muhuza n'abandi muhuza n'aba Jay Polly muhuza n'aba Mico muhuza buri muhanzi wese wo mu Rwanda skate yakandagiyeho gutya ninjye wamumugejejeho mukundisha showbiz kubera ko nabonaga igwabo nta mifunga ihari ari kimwe n'iwacu murabakene ndavuga ati byibura muvanye muri cooperative ya Kokomanya urumva Nyabugogo ya Nyabugogo hano kumuhima nikamujyane muri showbiz ndazahigira wenda ejo yazaga kubita n'ikiririmbo bitunguranye ukabona aramenyekanye akabona imifungo ndakomeza mufata akaboko namwe namutera injago mu kibuno urumva ndakomeza nyine namwe ndahenda urumva yego uyu munsi ari kukurya hejuru nawe none atangira kugenda sinicinga ngewe ariko sinicinga noneho showbiz iri no kuyivamo nibere mu bindi bintu byanjye kwa naye mwinjije nabonaga connection ngamufata akaboko ngamujyana ngamusigamo ngamugabo sinicinga agatangira ku sinicinga Niba ari buryo navuganye na boss in deep. Nakuzana nkaguhereza akazi ukabona amafaranga ahora yabonye ubu n'umusini icinga kubera iki? Umusini icinga kubera iki? Byandaye ujya wacumaga ni mu cyarwara ngo ugira ngo harya ngo arebe iki ngo cyase. Utazi iki mwase? Oya naga ramase ya. Nimukaje muvuga ibintu urumva ngo muvuge nkuko bitari. Ari kuzanira ibyo kinyarwanda. Shanago mbivuga. Nago mbivuga amaze gukura. Biratangaje cyangwa se birababaje kuba uyu munsi uwitwa yago yagaragaje intege nyeze ndetse akavuga ko ari umuntu ushobora kutaba amuvugaho bikaza kuva kuwitwa yago bikaza kuwitwa muninda habi uyu munsi ngo witwa ko ari we boss we ndetse na uyu munsi nago mugikurana ibiganiro. Byagenze bitewe hagati yawe na nubitwa muri ndahabi. Na numunsi numwe muri ndahabi ataza ba boss wa Skyto. Kobera iki? Ndomba yavuze, ibyo Badirama yavuze, ibyo Nuze yago yavuze urumva. Skyto akoreshwa na muri ndahabi 120%. Bivuga ngo ibyo bamuvuzeho byo kuba mutegurira bira bintu by'imyandiko cyangwa se byo kuvuga ku bahanzi, nabyo nibyo. Ari nibindi yateguye ahubwo bitaravugwa atskate ataravuga ahubwo ngira ngo ubu ngubu mugiye gutuma bihagarika ibyo muri ndabya muteguriye bindi
bivango dushonje duhishiwe abo saracyabivuze ko namaze gukora na interview nayo nkavuga ko ari umutegurira uyu munsi ko sikayitwa garuka avuga yuko muri ndahabi nta kintu bavana na kibona panga muri ya future y'umwana nago itegurwa n'umwana itegurwa na se ibyo bintu bimenye unabimenye cyane nta mwana witegurira future itegurwa n'umubyeyi we none we kuki batagutegura iyo myandiko ngo yivugire kwa murinda habi ubangu bwizukuri uriya munyagatsata urumva wakoze ubuyede bataro baketaje basenyeye kwa mirimo sibyo nje nanu muriye nawe simusenga ntacyo musaba sibyo njye ndi kamara ku giti cyanjye nta gihumbi cyenzi urumva ariko nyina muhaye ibiganiro byinshi muri lockdown namukoreye ibintu byinshi maze kumwe ibiganiro birenga magana urumva ni naho wasebereje nuzi ikitwa mbaya nore kuri muriro yarungutse amafaranga ahagije kumodoka agenda mu hari ipine ryanjye bose bwa hana ari ku cyangwa retroviseur uri kubyumva yego ariko ngiye nakina mariye right gusa kuba yifasha mu buzima bwe nacha mbangamiyeho nacho bintwaye uri kubyumva yego nabo nyene akazi ka murinda habi ibihumbi 150 cy'amagana birahemba bari abana bro ayo mafaranga ntabwo nyakeneye ese sato gani make koko kama niba babahemba koko nabakaba basigaye banyita s'il vous plaît amafaranga ni make koko yahereje umuntu yagira ikemu na mumarira banyita nkota ya matovu s'il vous plaît nizere ko nge narimo banyita nkota ya matovu s'il vous plaît None koko skaitagara ukavuga yuko na yakwigishije imihanda aba boss ngo azigukonfirima boss kukurusha ari wowe naswe ninde wigishije undi yobokamana ikindi ngo akaba kurusha dushobize akaba ngo azwi cyane kurusha uko wowe uzwi oya kumenyekana naga abantu bo bagomba kumenyekana mu buryo bungana none se wowe ntuzwe ku giti cyanjye none se kuri kongoresha ikiganiro ubu fame yanjye niyo biragana buri muntu wese afiti yego none hari icyo bigutwaye Nago ari ngombwa. Chris Brown na Drake. Urumva? Yego. Superstar? Yego. Ubaza abantu bakunda sanga bangana? Ntago byakunda. Davido na Diamond muri Africa. Superstar? Yego. Ubaza abafana basanga bangana? Ntibyajoboka. Harmonize so umustari? Safite abafana be, Safite FM ye? Yego. Murungi sabe Safite FM ye mu Rwanda mu banyamakuru? Yego. Yago nafitiye, Irene nafitiye. Sika tuna fitiye simfitiye nyo sofitiye awe. Ninde muntu wabahaye ko wabahaye uburenganzira bwo kuvuga ngo abantu nibanganye abantu babafana. Ko tutazi nuko bangana. Ubone n'abantu bagufana nago bo baza ari usango umuntu azi ngo akurusha abafana ugasanga bora bamurusha. Kandi witurije. Ubwo nago buri muri equilibre. Witurije. Rero ngiye wetezevu urumva ukuntu nteye. Njyewe nta muntu senga nta muntu ndiwe nta muntu ntunze yego bro njyewe ndi man ndi wa mukoboye nyine kamaro uyu nguye ureba hano ndi wa mukoboye imani we umuhije kandi upima mu kicu niyo mfashe umwambi wanjye ngafora nkarasa ni mu kicu mu kicu umunsi ndarya ni umuhije wa nyawe amu hunter Big Hunter. Niyo mpamvu rero n'abantu muri gukora ama comment menshi cyane kuri Big Energy. Yego. Ntabwira ngo mu mwihorera banza tuzi. Umushyigikira gute uvuga yuko agomba gutuza. Njye nubwirire Big Energy ngo Big Hunter yambwiye ngo bareke Big Energy urumva kobera ko baramutinya. Big Energy. Big Energy baramutinya. Ese koko nuwo gutinywa? Yego. Kubera iki? Kubera ko mu mutinyi. Oya, tujye mu kuri. Yago yarijije abajama imbere ya kamera, urumva? Aba amafaranga bakora surprise, ni gute mutamutinya?
ibyamamare abaraperi babandi bafaya mana kaza ngo ngo my friend ngo urumva ngo nje ngo ntakunda rinde kiyitereprive urumva byagenda gute urumva akamukubita miliyoni zingahe ni gute mutamutinya mugiye n'umuntu akibasanga kuronomo urumva aje mu kiganiro muri kunywa juice y'amatunda umuntu akava yazanye umweru hano na wo muhano nta kintu mwamuhaye kubera ko muri iki muri inturi muri imbobo muri ingegera muri kunda muri aba capitalism urumva muba muri monde capitaliste urumva muri banyamwigendaho ariko mugashaka kurira ku bandi bantu kandi muri banyamwigendaho all the motherfuckers niggas bameze gutyo bafite umutima nk'uwo nguwo muri stupid ntabwo muzatera imbere ese kama koko wemera ko nawe hari abantu bagifite icyari muri showbiz cyangwa se batifurize bajye numva ngo n'amaroza bamo ntabwo amaroza hari yaba hari ntabwo ubugihumeka kuko hari umuntu umwe ubukugenda aho wabuze uburozi ngo akwice ahubwo witeka ikintu yadufashije ni kimwe nuko nta burozi buhari kuko nanjye nanjye ubwanjye kuba ngihumeka nuko nta bwabonetse buramutse bwabonetse bukajya mu bakoboyi banjye n'amaji yanjye twakuranye n'ibiki byose baguhuhura nakabaye narumye nkarwara nk'indwara bita ngo sendore ndakwiyamye ambaze nihagarika ntushaka kujya ukorera aho turi tuvugana nta kibazo ntacyo komeza umbaze ikibazo kindi gihari koko mikoro siri kuhagera irabihagera ibihagera koko iyi showbiz yacu yo mu Rwanda yubakiye koko ku matiku cyangwa tuno turi moko y'amata moko y'inka yego yibaza narwira ubungura za n'isine zose ntabwo zirishiriza mu gisabo kimwe kandi buri wese igataha ituramanga ati yego kandi inka yose niyo yabirisine kamwe amata y'umweru yewe inka ni inka inka ni inka n'umushumba n'umushumba w'inka nawe ni umushumba wayo yego urumva iyo umuntu yakoroje urumva nokaba kwifuriza ibyiza byo kumenya akamaro k'inka yego abagira ngo ugire ifumbire ushyire mu murima wawe uhinge abagira ngo inka ikamirwa abana n'umugore ndetse n'abaturanyi so rero niduha agaciro inka n'abanyoye inka urumva tujye duha abanyarwanda bose kubera ko nta muntu utagifite gira inka munyarwanda abaturage benshi yabagezeho ubu twese turi abatunzi dufite nyakubahwa perezida wa repubulika urumva ukiturangaje imbere wadufashije byinshi ku buryo buri muturage wese ntakibura amata yo kunywa yego mu bintu ejo bundi yagarutseho nanone yaravuze ati birababaje kuba hari abantu bagikora ibyitwa ngo ni akagamura cyangwa se bagakora ama space aho ndavuga kuri x aho yafasha abitwa ba godfather afata abitwa ba decat afata abitwa n'abandi bantu barimo ba jihad na ba brian ndetse aravuga ati muri aka gatsiko harimo abitwa ngo ni inyangarwanda agaruka kubitwa bitwa ba Brian ndetse na Jihad aravuga ati ababo ati bamwe bigize amapeda abandi bigize abarezi bi yarabivuze uwo ni yago yago big n big n avuga ati ikigabo cy'ubwanwa cyashyizemo n'amarangi yago yago ibintu yavuze 120% ntabwo bitandukanye n'ukuri Jihad umuzi wiki icyo muzi wo ntabwo nshaka kukivuga zaba umuntu ashaka kukivuga suko mutinya nuko mfite umwanya muto yangiye mu kazi Brian ni umuzi w'iki bose mbaza ari mayibobo ubu mbaze rero nk'abantu b'abastari nanone uyu munsi bari kwinjiza amafaranga yabo bagakora ibintu byabo ariko mbere yuko baba gutya mbaza ari iki ari mayibobo nko kubivuga ari mayibobo cyo rero twari turi ku rwego rumwe rw'ubumayibobo ariko ndabona twararujabutse twese ese n'abanyamakuru n'aba influencer ni iki ku giti cyawe ni social media mayibobozi kandi barabahaye akazi ku isibo nyine rega kuba mayibobo ntabwo bivuze yuko udakora mayibobo ni umuntu urumva mundi muri slang mayibobo ni umuntu uyoka umuntu nyine ureba kure upima mu kicu urumva umuntu umenya ahantu agomba gukura ubuzima niwe twita mayibobo ntabwo mayibobo ari ba Rwanda rw'ejo abandi bo ku muhanda
Buriana ni mayibobo, Jihadi ni mayibobo, ndi mayibobo, na uri mayibobo kububasha kuzi wanju kaza kungore shichiganiru. Wa mbobo. Dekatu muzi wichi. Dekatu na weni mayibobo, yokuri mula andasi, jibera hanze, na Godfather na weni mayibobo jibera hanze. Mufu njiba, mwune tsegatu kamaru tupani tugamire. Kasuku na weni mayibobo. Mm. Yee, ni mayibobo na weni. Kwa situri za mayibobo. Turi mayibobo. Wa mbobo. Mnyamakuru wi mbobo wawe. Mm-hmm. Anyashko. Ese wakwicaye? Nicara kandi ngiye ngiye mu kazi. Nicara nyine tubone ibintu. Uramemba amafaranga bari kumwe mbanje. Minota 5 nyine. Wa mbobo we, waretse nkagenda. Kugira ngo wa mbobo yogenda. Yo wa mbobo yogenda. Urakoze cyane.